Turebe, oya, reka dusenge turebe, reka nyine dusenge. Urimo kujya hano. Yaje dusa gutya mu buzima busanzwe nyine, dusa gutya mu buzima busanzwe. Wowe nyenyeri nyobora icyamugasazi useka, se cyiza cyanjye cyarazwi inyambo, kuba nukunda ukaba unkunda ntibigwiza. Ntibikwiza. Rugingo, oya, indirimbo ya oya, indirimbo ya Paji wapi, ntabwo nyiririmba ahubwo. Cyane ndiyo muri korali wari urimo kuvuga. Reba iriya ndirimbo twe turi kuririmba ngo cyiza se kitigera. Aya ngiyo. Oya nyine, wumvisha ukuntu aba wabonye ukuntu undi mwana yaririmbuye chéri we, ariko ngewe umva habe no kundirimbira mu bukwe. Kandi ngewe, ariko ngewe se ngewe indirimbo yanjye y'ubukwe nayikuririmbiye harya bwendaga kuba kuri phone. Ariko reka yo. Oya, wishaho kuganiriza abantu nka wagira ngo turakomeje, hari igihe dushobora iyi video kuyishyiraho cyangwa ntituyishyireho. Ibyo zanjye kuganiriza abantu, ubu si ibintu watinyuka kubyereka abantu, ariko uze kwishyiraho, uze kwishyiraho. Oya, ese waretse ukunda umuntu twasa muteye umuntu ya. Ushatse reka twayishyiraho nese ubundi bino bitwaye iki? Ahubwo iyi video yajyaho pubu, ariko ubu noneho kuko ari nawe usanga ufite ibinwa binini kundusha, umva uraseka ukabona, eh? Oya, nkibaza nk'abantu mukorana bayoboye. Ndanseka se banguhaye? Bakumubona. Tuze kwishyiraho turebe ukuntu kuri YouTube bavuga. Abantu mwumva, ariko se ubu hari umuntu utarakorera iyi video, umuntu utarafata snap imeze gutya, amenye ko yacikanywe. Turire turebe turebe warusha kuri. Bobo, ndambwiye kubaza ibibazo, urumva urajya usubiza, yenda umunyamakuru, wowe uri umuntu uri kubazwa. Ubu uba wumva uba nyine bagusubije nko mu bwana bwawe, ni ibiki bintu wa ndagukubeta, uzi ko ndi kumva ingumi yahita yinjiramo. Turashaka guseka. Byari ibigori. Umunenzi ndimo kukubaza nyine ngo ni ibiki bintu no mu bwana bwawe, nari mbonye imvura nyine ndibuka, ni ibiki bintu uba mu bwana bwawe. Bituma ntekereza cyane, mbabaye. Njyewe ngiye kuvuga ko nkumbuye kwinyagiza, ariko bazareka tu. Imvura igiye kugwa uhite winyagiza. Abana bambona. Umva wagiye ubundi se ko amazi yo hejuru ujya munsi umeze nk'uwinyagiza ajya koga? Ariko amazi yo hejuru. Aya nayo ameze nko kwinyagiza. Kugira ngo amazi aba ahantu hejuru nko mu isoko. Ariko iyi video tuze kuyishyira kuri YouTube. Wagira ngo abantu baducishemo ijisho. Tuze kuyishyiraho, ahubwo babwira Hello, hello. ahubwo babwira Guys. gukora subscribe. Umva, muze gukora subscribe nta Mukore ntacyo bitwaye. subscribe, aho njye numva kuririmba byo byaba ari byiza. Mu nta kibazo, mwe mukore subscribe rwose. Abantu bacu, abantu bumva ko mfite akajwi keza, mumpe like. Ngaho reka turirimbe twumve umuntu. Cyiza se. Ay, oya, niyo ndiyo ndirimbo yonyine. Kitigera. Turirimbe ya ndirimbo yo muri korali yanyu. Yeah. Abantu twaririmbanye muri korali Silowamu, ndabasuhuje Nyine cyane. Ngaho nyine ririmbe. ADPRD. Nyine yiririmbe twumve indi bavuga. De Apajimusha Apajimusha. Abantu mwizi musha mumeze mute? Ese wowe ubwanwa ko wabushyize ku ma woya zamura umunwa mukwiye gutya ukaburya, burimo burabatiwe. Nturite bwigira mu kanwa. Niko nta Guys, minwa nyine ufite. Mwihangane, sibyo? Twashatse nyine uyu munsi kubaganiriza nyine turi mu sura nshya. Bagira ngo ubundi murebe ngo ubundi mbaye ndi umutipe muri atari bwo biryoshye kuruta ubwo. Urabona ukuntu kuba Wagira umuhungu ngo uri urabona ukuntu kuba umuhungu bimbereye. Umva kabisa. Nasanze ari wowe ugena. Sanze ari yo ako bureba kiriya kiryango utafunze, bubu ugenda ugifunge. Reba ruriya ruryango ukuntu rufunguye. Cyari kibishye pe, cyari kibishye yewe, ko mbona wanze kujyamo. Aya ntabwo hano nabyemera, wawe unyibye. Ni akanwa kanjye kari kangiye mu kanwa. Guys, nyine turabakunda. Uyu Mukore ngewe subscribe. wamanuye Uva ubu nta bwanwa kibazo burimo na burajya gito. mu kanwa. Umva. Ni ukuri. Washyizemo nabi. Simbizi, ndabona buri kwigira mu kanwa. Mutangabugingo we, nyir'ubuntu bwinshi. Bakora icyo byambera. Ntabwo uko mbona z'amagambo bitari kujyana. Kano niko Mutangabugingo we, kano bishobora kuba ariko kano karasaba nyir'ubutungane, nyir'imbabazi. Ariko guke mbona bitakubereye. Asingiye ko mbona wa mbwa ni nakeye. Wagira ngo ni kameze ukuntu. Nyine wowe wajya Ko urahinduka, ariko njye wabasha kuba icyo kibyambereye. Ah, wowe ivamo tubanze turebe niba utari uri kubyina. Ese mbyica niba uri mubi bihande ako mana. Aze ngiye ko umva afite zose ni njye, nta kintu na kimwe kigeze gihinduka. Ariko shange barambeshya. Nyine ni uko ubwo wowe Nsanzwe ndi mubi. Ako nyandiko iri kugenda gake, ntabwo iri kugenda. Nyine ntabwo igendana, biri muri ralenti. Aha uziko igira gutya, uziko bigendana na shape y'iminwa. Aha abantu mwifuza, abantu bagiye banyandikira ngo nzababwire ngo story yo kubyara na journey yo gutwita. Nese ko ugiye gukoramo mu isura, ugiye kugakuraho. Rata nari nkiri kubabwira, umva ndimo ndapanga umunsi nzaba nabibyukiye gutya, kuko noneho twaje se ubu nabivuga ngo iki mufiririzo no kugenda nta kugenda, ni ugukora amanywa nijoro, mu gitondo, saa sita na nijoro nk'ibinini. Dore ugiye kugaragaza ko tutarandurura ku meza. Kandi ntabwo ari ngombwa. Dore hano ngize gutya bihita bigaragara, kamuhisheho. Ngire gutya. Sorry. Nongere ngeze uko bitari kurira. Funga iminwa turebe niba ntabijegera. Endo umuntu yashyiraho intoki, amarira arimo aragendera ku kiganza. Narize nyine cyane. Ako kadusuhuze. Oya. Oya, reka tubanze dukoreshe na kaka. Reka ntabwo turamenya tunayishyira kuri Wapi. YouTube cyangwa tutayishyira. Wapi, iyi ngiyi ntabwo twaba dusoje. Oya, ntabwo turamenya niba tuyishyira Ntabwo cyangwa nyine ariko ntabwo tutayishyira. dusoje kantu, reka tubanze dukoreshe turiya dufite twose turangiye. Oya. Yego ariko. Reka turekere. Yego ariko reka twirebere. Gukeka nusigara uri kwikora. Ngiye shyiraho ndakomeza nireba. Ubwo si. Se guys, mwebwe mumaze kurya mukora iki? Iyo mwumva hari akantu kageze mu gifu. Nawe mujya kuri Snap konsa gutya ko nandi mwiza. Ntabwo, sawa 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 sawa.